Reka tubasuze kandi tubahe ikaze kuri Ndimba TV ndetse no ku Gasaro TV. Ngira ngo muratubona turi ku murenge wa Kinyinya. Ntabwo duhari kubera ko twagiye mu byangombwa, twagiye gushaka ibyangombwa by'ubutaka, twagiye kwandikisha abana, twagiye gukora ibindi bikorerwa ku murenge. Ahubwo twagiye mu birori. Ese turagasa. Yo. Turavuga ko ari umuhungu wacu cyangwa turahuzara cyangwa ari uruhande rw'umukobwa. Wari uruhande rw'umukobwa. Ushatse kuvuga noneho reka ngiye ngutange reka noneho ngutange nkubwire ko noneho ubu yabaye umugabo we noneho yambaye neza. Oya turi ku muntu umwe basi kuko umugabo n'umugabo ni umuntu umwe. None se kare kose. Cyane. Ariko rata urasa neza pe. Merci. Wabwiye n'abantu bangahe? Hari benshi urabera kubwira mugeni wacu ko yambaye neza asa neza. Mugeni mugore w'umugabo mwiza wambaye neza. Ngatubwire amazina yawe wiswe n'ababyeyi. Njyewe Musore Kabiruka maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nembeye nta gahato ko wowe Diane umbera umugore mbere Jyewe Musore Kabiruka maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko we Diane umbera umugore uwase Diane umbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jyewe Uwase Diane maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Musore Kabiruka mbere umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jyewe Niyobongiro Moyize maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Ubaruta Noella umbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Reka tubasuze kandi tubahe ikaze kuri Ndimba TV ndetse no ku Gasaro TV. Ngira ngo muratubona turi ku murenge wa Kinyinya. Ntabwo duhari kubera ko twagiye mu byangombwa, twagiye gushaka ibyangombwa by'ubutaka, twagiye kwandikisha abana, twagiye gukora ibindi bikorerwa ku murenge. Ahubwo twagiye mu birori. Ese ubu turagasa. Yo. Turavuga ko ari umuhungu wacu cyangwa turahuzara cyangwa ari uruhande rw'umukobwa. Wari uruhande rw'umukobwa. Ushatse kuvuga noneho reka ngiye ngutange nkubwire ko noneho ubu yabaye umugabo we noneho yambaye neza. Oya turi ku muntu umwe basi kuko umugabo n'umugabo ni umuntu umwe. None se kare kose. Cyane. Ariko rata urasa neza pe. Merci. Wabwiye n'abantu bangahe? Hari benshi. Urabera kubwira mugeni wacu ko yambaye neza asa neza. Mugeni mugore w'umugabo mwiza wambaye neza. Ngatubwire amazina yawe wiswe n'ababyeyi.
nitwa Uwase Diane. Uwase Diane. Mugabo ese kare cyamamare ibintu by'imihanda yacu uraza kuza kubivamo biraza gukorohera. Narabimenyeye. Narabimenyeye. Kiri kibazo uwo mugabo. Ndimo gushyugumbwa. Hari izina. Hari izina ndi gushyugumbwa ngashaka kuvuga. Ereka ya ryivugira. Aka kanya umaze gusezerana imbere y'amategeko. Uri umugabo. Ubu nta nubwo wabivanaho. Bongera ngo bababwiye mu nyigisho babahaye bababwiye ku ngubu mwabaye umugabo n'umugore nyuma y'imyaka ibiri urabyemera ryo nirye kuri rya tegeko rishya ariko muje igihe cyiza muje hariho itegeko ry'imyaka ibiri ubundi byari burundu ariko nibyo byiza noneho nagira ngo bivugire amazina yawe ntaza kuvuga rya zina wenda uze kuryongeraho turivuga ariko abantu baryongeye nese karyemera warivuze ha nitwa musore kaberuka abantu benshi banze ku izina rya DJ Baby DJ Baby iyi nanatinye kuvuga baby oya nirise kubera ikintu gusekeje cyane akakanya nyine rijya risetsa akakanya urabona ko umugore wawe arasetsa ubu ugiye kwa sobukwe wajya kumva nk'umuntu mwajyanye aravuze ati baby umuhungu wacu rero baby umunsi twagiye gusaba no gukwa umusaza akaba yavuga ati umuhungu wacu baby rero ntabwo twazanye ya misango y'abasaza ahantu waba wicaye wakumva umeze ute nta kibazo kuko abenshi hari nabo ubwabo bararizi kubera akazi nkora kubera akazi mbamo niyo mpamvu abantu benshi barinyite reka nibarize umugeni ndumva mutari kubaza ibibazo rwose biri kunsamaza reka nibarize njyewe uyu mugeni ni cyo kintu cyagutunguye kuri uyu munsi w'ubukwe ukuntu yari agiye kuvuga ngo sombera umugore yagusabye kumubera umugore nibyo yari agiye kunsaba ko mubera umugabo mu murenge yabivuzemo oya ntabwo kuri telefone cyane nta besi ntacyo sigara ndakwereka uretse gatoya banza uve kuri telefone utubwire sha ariko bihangane uri umugeni ukavuga ntabwo twamurenganye nta pari ufite pare ntawe yego ra na marene ufite ntabwo byombye ndamufite izara ngo marene wagufashe uru rurabo wa mugani tureke no yo sorry tureke no kukuvuna akira mufashe umugeni wawe akira mare none se rata tubwira ukuntu wasabye rero umugore ko akubera umugabo muri make se wari wemeye ko uzaba umugore oya nasomye igipapuro cye ntabonye ko ari icyage niyo mpamvu nahise mvuga ngo umugore cyangwa shaho ntagatwiko washakaga nka ba bandi bose ba bandi bajya batwika ntabwo ari agatwiko muri ubwo buryo oya nese bebe ko n'ubundi ari mu isi y'imihanda ntabwo ari agatwiko ni igipapuro cyari kigeretse ni ibipapuro bibiri hariho icy'umugabo n'icy'umugore yego noneho njye nasomye icy'umugore niho wahise ubona ko nabihinduye ngahita nsomye witeguye kubyifata mu butere mu kanya ko ubu biraba biri imihanda ngo bebe nk'umuntu uri kuri iyi mihanda ntugire ngo kariya kantu asabye umugore ko amubera umugore kariya kantu ubwo nyine ni imihanda none se twakore nese kumvikanye cyane ako kantu cyo niwe wakumvishe oya nahise ngakupa abantu benshi babyumvise nahise ngakupa abantu kandi abantu banasetse basetse cyane ariko abantu basetse nyine bahise babibona ariko ukuntu yahise aceceka bahise bamenya ibintu yari agiye kuvuga nakega shyase kabaye muri murenge wa Kinyinya ko dukunda udushya abanyamakuru shahari harimo udushya twinshi shane twinshi tubwire kamwe ni wowe kuzibara nka tubiri nka tubiri shankore ya muntu utaruzi kuvuga naba atazi kinyarwanda yavuga ngo iki ya hoya apana uriya w'icyongereza hariho uwasomye biramunanira aho harya rya jambo ari kuvuga ngo wowe wowe ewe akavuga ngo wewe kuvuga ikirundi se kirundira ntago ari umurundi we hamwe bavuga ngo wowe we yari kuvuga ngo wewe ashobora kuba yari umushi birashoboka urumva ntiwamurenganya ni abashi bo ku nkombe urumva ntiwamurenganya ni nk'uko nawe wasabye umugore ngo akubere yegora sha nari musabye ni bari
guseka abagana tese niba uri guseka bavuze ikinyarwanda nabi wowe nari musabye kamera umugabo urumva bitaba ari kibazo nese ubukwe turakora ubukwe ryari cyangwa se muzadutumira tuzabatumira shareka dukuru mugende kuri izuba tubavane kuzuba arasa neza ariko izuba bifurize ibintu byiza biri imbere kandi twizere ko muzadutumira oya je barantume mfite mfitane ngewe ntago barantume cyo kibazo mu minsi n'imbere gata felicitation rero cyane ahirya kunywa kandi murakoze cyane kandi ibiro cyane felicitation kandi mushuti wanjye yego dore pare dore para bakurikiranye ubuzima bw'umwana bakurikiranye ubuzima bw'umubyeyi ukanahava umaze kwandika ifumana mu irangamimerere urumva ni inyungu nyinshi cyane hari imirimo shinganwa ikomoka ku gushyika aha nagira ngo mubyumve neza mubyandike ahantu ku mutima mubyandike uyu munsi murashyingiranwa ariko ko mwashyingiranwe murasabye umuntu agiye gusaba akazi iyo ahawe ibaruwa y'akazi icya mbere bamubwira ni inshingano z'akazi icyo bita job description y'abashyingiranwe ni ibihe inshingano z'abashyingiranwe ni izi umbajije bamwe mu bashyingiranwe hariya yavuga ati ni uguteka undi akakubwira ngo kujya ku isoko inshingano z'abashyingiranwe ziranditswe mu mategeko ingingo ya 223 itegeko rigenga abantu n'umuryango inshingano ya mbere y'abashyingiranwe ni ukwita ku bana bazabyara niyo responsibility number one kwita ku bana bazabyara niyo nshingano ya mbere y'abashyingiranwe kubera gushyingirwa abashyingiranwe bemera kurera abana bazabyara bakabaha ibibatunga ni inshingano z'ababyeyi guha abana ibibatunga ibitunga abana niba ari bike niba afashe iki yeah utwimutse rero no tugiye mu kindi gice ibitunga abana niba afashe iki niba afashe kubaho ushobora kubaho ariko ntubeho neza ukabaho gusa ugomba kubaho kandi ukabaho neza si ko bimeze kubera gushyingirwa abashyingiranwe bemera kurera abana bazabyara bakabaha ibibatunga ibitunga abana rero ni ibibarinda igwingira imirire mibi turacyabona ababyeyi barwaza imirire mibi turacyabona ababyeyi bafite abana bagwingiye kubera kutabitaho ngo babe batunga ababyeyi kandi bafite inshingano yo gutoza abana indangagaciro z'uburere bwiza inshingano z'ababyeyi niyo nshingano responsibility number one premier responsibility de coupe cyangwa abashyingiranwe ni ukwita ku bana bazabyara bakabaha ibibatunga kandi abana babo bagatozwa uburere bwiza bukubiye mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda niyo nshingano ya mbere y'ababyeyi turacyabona abana batagira kivurira abana bo mu muhanda abana batagira epfo na ruguru nyamara baravutse ku babyeyi aba rero ni ababyeyi gito bateshutswe tukabona abana mu bigo by'iwawa tukabona abana mu bigo ngororamuco tukabona abana mu muhanda aha aba ari responsabilite y'ababyeyi ababyeyi batujuje neza inshingano zabo abana bakagera kurerwa n'umuhanda kandi mu gihe umuhanda ntubyara umuhanda urabyara bariya bana tubona nabo bakomoka ku miryango nk'iyi bakaba batarujuje inshingano zabo nk'uko babisabwa n'itegeko inshingano zungana aha hari abakunze kubibaza ngo badasobanukiwe aha ni ukubitsa abashyingiranwe inshingano ikomeye iri mu mahitamo y'u rwanda inshingano ikomeye y'uko umugabo n'umugore bareshya imbere y'amategeko umugabo n'umugore
barareshya imbere y'amategeko akaba ari gushimangira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bigamije iterambere ry'umuryango. Abashyingiranywe kandi bafite uburenganzira bwo kubyara bakagira itegeko ryo kubyara ryo kubana. Umugabo n'umugore bafite uburenganzira kubyara n'uburenganzira ariko kubana n'itegeko. Uburenganzira bwo kubyara ariko mukagira itegeko ryo kubana. Kubyara mushobora kubyara cyangwa mukabireka. Ko ni uburenganzira bwacu. Aho uzabahamagara imbere y'inteko nk'iyi babaza impamvu mutabyara. Oya? Ariko ahubwo tuzabahamagara twabaje impamvu mutabana kandi mwarashyingiranywe byemewe n'amategeko. Ko kubana n'itegeko. Mugabo n'umugore babana batabyara. Babana he? Mu kagari kamwe? Mugabo n'umugore babana mu nzu imwe? No mu cyumba guhera ryari kaya guhera bivuze abashyingiranywe kubera kubana bafite itegeko ryo kubyara ariko nakwita uburenganzira bwo kubyara ariko bakagira itegeko ryo kubana. Inshingano ya nyuma kandi nayo ikomeye nako zose zirakomeye mu mategeko ariko iya nyuma ari nayo iryoshye kurusha izindi ni uko umugabo n'umugore bafatanya ubuyobozi bw'urugo. Umugabo n'umugore bafatanya ubuyobozi bw'urugo kugira ngo urugo rwabo rwize imico myiza n'ibirutunga no kurwubaka rugakomeye. Imibanire myiza igatuma habaho kugwiza ibitunga urugo ko babivuga ngo basangiye ubusa bitanije kubitana ibisanga ariko umunyamategeko yaravuze ngo gushyira hamwe bituma abashyingiranywe bagwiza ibitunguru rwo rwabo bityo ntibabane nk'ibisambo bigafasha n'urugo rwabo kurwubaka rukagira rute rugakomera. Ngizo inshingano zikomeye muri butangire bwose witeguye kuzishyira mu bikorwa. Bivuga biroroshye kubishyira mu bikorwa bitangire. Inshingano zoroshye kwita ku bana muzabyara guhana ibibatunga kuba buri wese afite uburenganzira n'inshingano bingana n'izo uburenganzira bwo kubyara itegeko ryo kubana kugira ngo urugo rwanyu rwize ibirutunga hakabamo ubufatanye mu buyobozi bw'urugo. Ariko ejo nanjye ubwire umugore wawe dore ngiye gutwara ngo niko nakubwiye ndakubwira wowe navuze ngo niko bigeze kwa Twavuze muri. Ubatanga ikizamini hano cyatsinda bake. Bivuze ko abashyingiranywe bafatanya ubuyobozi bw'urugo kugira ngo urugo rwabo rugwize imico myiza n'ibirutunga no kurwubaka rukamera neza. Urugo rugakomera si byo hasi urugo rugakomera nk'uko iyi nzu ikomeye. Iyo mwatangiye kuzana ibibazo rero ruba rwagiye mu manegeka. Hari ibituma rero abashyingiranywe mu mibanire yabo batangira kuzana ibibazo hakazamo ibibazo byavutse urugo ruba rwagiye mu batangiye kurishyira mu kaga. Dore rero ibituma abantu bajya mu nkiko bagashyira ingo zabo mu kaga bakajya gusaba ubutane. Hari ibintu bikomeye ngira ngo mubimenye ni byiza kumuvana mu nzu si byo. Ibituma abashyingiranywe bajya mu nkiko bakajya gusaba ubutane bituruka ku myitwarire bituruka ku myifatire. Imyitwarire imyifatire hanyuma ya myitwarire bakareba kwihanganira bakajya mu nkiko bakajya gusaba ubutane. Impamvu ya mbere ni ubusambanyi. Nabonye abantu bazindutse mubambera mbese bafotora rwose
bazindutse basanze nyabara ubuyuze nimo wasiriye mu byo gukora reka dukomeze hari bituma ingo zijya mu kaga abantu babona amahirwe bagiye gusaba ubutaka bantu b'imana abanyarwanda bari kubwira uyu munsi izi mpamvu mugende murebe uko zitazagera mu ngo zanyu kugira ngo ejo n'ejo bundi zitazaba impamvu zituma mujya mu nkiko mukajya gusaba gusesa amasezerano y'ishyaka impamvu ya mbere ni ubusambanyi uyu mwe mu bashyingiranwe hamwe n'icyaha cy'ubusambanyi ubwo afite uburenganzira uturugo ukava mu rugo rwawe ukamara amezi 12 utaragera mu rugo rwawe icyo gihe ufatwa nk'uwataye wataye urugo mu Faransa babyita abandon de ménage Kigunda bafite uburenganzira bwo kwibegera urukiko agasaba gusesa amasezerano y'ishyaka. Ni impamvu ya kangahe? Ibuye ryagaragaye? Kayirabe? Kinyarwanda uracyumva neza? Ibuye ryagaragaye? Isuku urayizi? Niba urabizi? Ibuye ryagaragaye ntiryica? Ibyo ni kubabwira ni amabuye agaragara mu mibanire y'abashyingiranywe hakabaho gusesa kujya gusaba gusesa mu masezerano y'ishyaka ubusambanyi kwanga gutanga ibitunga urugo guta urugo impamvu ya kane ni igihe umwe mu bashyingiranywe aranzwe n'ingeso mbi yo guhohotera uwo bashyingiranywe guhohotera uwo bashyingiranywe ni impamvu ikomeye ishobora gutuma uwo mwashyingiranywe aregera urukiko agasaba gusesa amasezerano y'ishyaka ihohoterwa impamvu ya gatanu woza mugenzi wawe ku nkeke ukabiruka turacyari hamwe ibuye ryagaragaye guhoza uwo mwashyingiranywe ku nkeke ukamubuza amahoro agahora yumva afite ibibazo byo kuba muhoza ku nkeke icyo gihe ashobora kuregera urukiko iyo urukiko rusanze rufite ishingiro ruba rufite uburenganzira bwo gusaba gusesa amasezerano y'ishyaka ngiyo imyitwarire mwabibutsa ko byose ari imyitwarire ni imyifatire behaviors ibyo byose bishobora gutuma abantu bajya mu nkiko bagashyira urugo rwabo bahashyira ubuzima bwabo mu kaga urugo bakabishyira mu manegeka hakabaho gutandukana no gusesa amasezerano y'ishyaka bishobora kwirindwa ushobora kwirinda imitungo ifite uko icungwa mufite uko mwabyumvikanye mwagize umwanya wo kubiganiraho abashyingiranywe bagira uburyo biyemeza kuzacunga imitungo yabo ubwo ni uburyo bwateganyijwe n'amategeko ntabwo mbabwira umubwire uwo mwahisemo kuko ni ibanga ryanyu nanjye hari abajya batanga ubukwe baje kuva ari kubura mu kabiro kana diane aho barya basezeranyije hari uzaza kuba ko ntabure urugo rwanyu urugo ni urwanyu nta n'undi urushinzwe icyo mushobora gukora ni ukugisha inama ariko imicungire y'imitungo yanyu nimwe muyiziranyeho hari uburyo butatu rero itegeko ryateganije icyo nshaka kumenya ni ukumenya niba mwarabuhisemo umuzi icyo muvuga Kayiranga uburyo bwa mbere ni ubuhe ubu diane akeneye diane ni divine ubu ntiwamukwepyuka uburyo bwa mbere ni ubuhe divine rusange ni ubu inteko rusange umurimo rusange ivangamutungo wala ni ukuvuga ikindi bine ivangamutungo rusange imitungo yose ibishyimbo ibirayi everything bakumvira amashyi rwose
abashyingiranwe bahitamo kuvanga imitungo yabo ari imitungo yimukanwa gatatu muvanga nuwe hanze imitungo yimukanwa imitungo itimukanwa asigaye umutungo hawuzi waramuhisha nuwuhe karakarakaheraga umutungo twasize hano iyo abashyingiranwe bahisemo ivangamutungo rusange bavanga imitungo yabo yose mu Gifaransa babyita le passif et les actifs le passif ni ibihe rero niba mumva Igifaransa mwize ejo bunda le passif ni ibihe kabiri ibyo jambo rwabyumva le passif ni ukuvuga ni imyenda imyenda babyita le passif les actifs ni imitungo igaragara imitungo yimukanwa imitungo itimukanwa noneho imyenda nayo imyenda n'umutungo imyenda n'umutungo Diane oya baroko imyenda ntabwo ari imitungo imyenda n'amadeni imitungo si imitungo imyenda ni ibibazo ubu twese dufite ibibazo kubera ko dufite imyenda mwabyumvise none ibigo by'imari bihari ngo bikore iki amabanki ari mu rwanda kugira ngo akore iki ntabwo ushobora gukira udafite umwenda ndabyumva bikubwiye niba uzi ko umwenda ari ikibazo ngo reka tuzabigire dizayini sibyo uzaze tuganire dukore deba turebe ko umwenda ari ikibazo ariko mu yandi magambo ntabwo ushobora gukira udafite umwenda ubwo deba njye sinayikurangije ma pozisiyo sisa ibigo by'imari bihari kugira ngo dutere imbere icyo twafatiye umwenda kigume kiba umutungo wacu ahubwo dukomeze kwibyaza iki imyenda rero ni umutungo iyo abashyingiranwe bahisemo ivangamutungo rusange bavanga imitungo yimukanwa imitungo itimukanwa ndetse n'imyenda ubu niyo mpamvu mwayihishe abagore banyu cyangwa abagabo banyu ndagira mbagire inama birashoboka ko kaberuka atakubwiye umwenda afite uyu munsi akaba ariye boroshete z'abandi akabura ubwishyu ubwishyu burashakirwa umutungo wandi uyu munsi kugira ngo wabyumve rero ni umutungo iyo abashyingiranwe bahisemo ivangamutungo rusange imitungo yose iyimukanwa itimukanwa n'amadeni mwese muyihuriraho mukayigiraho uburenganzira ku buryo bungana ibyo bita ivangamutungo rusange babyishimiye ko wabonye ubwishyu sasa uburyo bwa kabiri ni ubuhe hano hakurya muragenda mutavuze sonia nine sonia rihe tubwire uburyo bwa kabiri abashyingira ngo bahitamo kuzacunga imitungo yabo soni yararira cyangwa yasinze mufashe bwana ivangamutungo mu hantu ni ukuvuga iki ivangamutungo mu hantu ni ukuvuga iki roza ni uwe roza tubwire roza ni nde tubwire ivangamutungo mu hantu ni ukuvuga iki umuhahano ibyo wasanze adafite bravo mufashe de guhera ryari guhera icyumweru cya mbere iyo abashyingiranwe bahisemo ivangamutungo mu hantu mbese roza imitungo bavanga ni imitungo bungutse uhereye igihe batangiye kubana indi mitungo ikaguma ari iyande ariya mudugudu isigara ari iyande iguma ari iya nyirayo biroroshye kubivuga
nukufuwa UPI ya Rosa ili Gasanzi ilagumari yane UPI ili Kagugu ilagumari yane kwa ndio nze imana hanyumi mitungu mufanga ni mitungu yose mungutse uhere igiye mwatangiye uzatangira kuba na ryari Rosa ni ryari uyu munsi aha bakumera amashyo waje mitungo yose buri wese yarasanzwe afite iguma rya nyirayo hanyuma mitungo mushyira hamwe niyo mwungutse uhereye igihe mwatangiye ariko birashoboka ko Rosa yaba afite UPI nyinshi afite amafaranga menshi kuri konti akavuga ngo mu gice cy'imitungo mfite ndayimurangiza nyizane mu mutungo muhahano n'uburenganzira bwe